Ese iyi case wowe wayibonye gute? Ni izihe ngaruka biri buze kugira mu by'ukuri kuri uyu muhanzi Yampano? Ni ibiki wumva koko ibi bintu biri buze kugira kuri we? Ni ukuvuga ngo muri rusange ngewe ibintu nabibonye imihanda bigenda bicaracara. Ntabwo biri ari ibintu wavuga ngo uricara ngo wanarize ngo birebe n'ureba sinema. Nyine urumva gusa ni ibintu bidahesheje umuntu agaciro nk'umuntu w'umurijeni twari tumenyereye, umuntu uri kubaka izina muri rusange ntabwo ari isura nziza kuri we. Ni ukuvuga ngo ibintu birimo birangiriza by'umwihariko umuziki nyarwanda, kuko mu gihe abarundi bahugiye mu gukora ibintu bizima, mu gihe bari gusohora indirimbo turi kumva za Haniheza Bashyiriku, abahanzi bo mu Rwanda bakaba bahugiye muri ibi ngibi, nta hantu umuziki nyarwanda urimo uragana. Ni ukuvuga ngo rero ibi bintu biramuka bikomeje, urumva n'ubundi ni hahandi muzika nyarwanda barajya bumva umuhanzi bumve ko nta kintu kirimo, nta bintu birenze bihari. Ase mu by'ukuri wenda rumwe mu ba influencer bakunze gukurikira cyane ibintu bibera kuri internet, ibintu babizenguruka ku mbuga nkoranyambaga, waba wamenye koko nimba ari Yampano wasohoye ino video akayishyira hanze, ese ni inshuti ze zayishyize hanze, ni umugore we? Mu by'ukuri Zandano ufite wowe amakuru ufite navuga ngo iki? Ni ukuvuga ngo cyane kiriya video nta n'amasaha 28 yarashira nyibonyeho. Ntabwo rero wapfa n'umuntu wese uri gutangaza amakuru n'abakoze inkuru kuki bose nta muntu n'umwe uri gutanga sosi yaho byaturutse. Ni ukuvuga ngo rero ngiye guba nahita mvuga ngo nabibonye gutya ngo niwe wabishyize hanze, ngo ntabwo namenya ngo ninde, ariko ntabwo nawe wakishimira kugira ngo ibintu ubishyire hanze ari ibyawe gutyo. Urumva ariko ko harimo ikibazo, ashobora kuba ariko kuko kuyifata we niwe wayifatiye, ariko ashobora kuba atari we wayishyize hanze. Hari abantu benshi bagiye bavuga ko ari video y'urukozasoni, ariko bakavuga ko byisumbuyeho. Ibyo ni ibintu wasobanura gute? Ngewe ntabwo namenya ngo byisumbuyeho cyangwa ngo ntibyisumbuyeho, kuko wenda nta bindi nigeze mbona bye, wenda ngo ndebe urugero byari biriho, ariko icyo nasobanura aha ngaha ni uko ntabwo ari ibintu umuntu ufite indangagaciro z'umunyarwanda, ntabwo ari ibintu yagakwiye gukora. Noneho by'umwihariko umuntu w'umusitari, umuntu tuzi, ni umuntu abandi baba bafatiraho urugero, ntabwo ari ibintu bikwiye. Muraho, nizere ko mukomeje kugubwa neza cyane mu bice bitandukanye muri kutwumviramo. Ni by'agaciro cyane mwe mwamaze ukana subscribe, ndetse namwe mutarabikora byaba byiza cyane mubikoze, kugira ngo tubone amakuru yacu bagiye avuga mu Rwanda ndetse n'imahanga. Bakibaza ngo ni inkuru ki mbazaniye, ni ibiki biri kugenda bivugwa cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Navuga ko ibintu bikomeje kuba bibi cyane mu bijyanye n'imyidagaduro. Murabizi ko kugeza aka kanya ibikomeje kuvuga, cyangwa se inkuru ikomeje kuvuga, ikomeje gusakara ku binyamakuru bitandukanye, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga, yaba X, yaba TikTok, yaba Instagram. Navuga ko ni inkuru y'umuhanzi, navuga abantu benshi cyane bakunze bitewe n'ijwi rye ndetse n'amagambo meza cyane yagenda agashyira mu ndirimbo ze. Mu by'ukuri ni ibintu navuga byababaje abantu benshi cyane, byakoze ababyeyi ku mutima, bitewe na video y'urukozasoni umuhanzi bita Yampano yamaze gushyira hanze. Navuga ko abantu benshi bagiye bayivugaho, ariko nanone icyo nshaka kugira ngo tuganireho, ndashaka ngo turebe mu by'ukuri ese ko Yampano yasohoye ino video abantu benshi bakaba bakomeje kwivugaho. Hari aba influencer, hari abanyamakuru batanze ibitekerezo bikomeye, nshaka kugira ngo mbumvishe cyangwa ngire icyo mbumvisha babivuzeho. Ariko nanone imbere y'uko mbibumvisha, ndagira ngo tubanze turebere hamwe Yampano. Navuga ko kuva yatangira umuziki, murabizi ko yatangiye muri 2020, ari nabwo yasohoraga indirimbo yakunzwe cyane, wo rizagwira, abantu benshi cyane bakunze. Ariko nanone nyuma yo kuyikora yakoze izindi ndirimbo nyinshi zagiye zikundwa cyane, hari amakorabo yakoze, hari amasingo yakoze, yagiye ku ndirimbo nyinshi zikomeye z'abahanzi bakomeye. Hari n'abahanzi benshi bagiye bashwana, imikoranire yabo igatangira, yagira hagati bikarangira itagiye hanze, cyangwa ngo tuyibone ku mbuga nkoranyambaga nk'uko baba babiduteguje mbere. Ariko nanone Yampano yakomeje arakora ibintu bigenda neza, aza no kugaragara cyane by'umwihariko muri 2024 ubwo umuhanzi bita The Ben Benjamin himself
yari yamuhaye ikibuga cyo gukora ibyiza akigaragaza muri BK Arena. Murabizi ko ni muri bya bitaramo Grovia uyu muhanzi The Ben ahora ategura buri mwaka, yamuhaye ikibuga arigaragaza mu by'ukuri, ndetse byanamufashije cyane kuko byamuzamuriye izina, abanyarwanda baramumenya, bakunda ibihangano bye, biraza gukundwa cyane, abantu batangira kubona ko ari umuntu ufite icyizere, ufite imbere heza, bitewe n'imiririmbire bye n'imyandikire bye mu by'ukuri. Ariko kugeza aka kanya mbere y'uko tujya kuri video ye, nuko muri 2025 yatangiye umwaka neza, atangira gusohora indirimbo, akora amakorabo, bigenda neza, ariko atangira kugaragara cyane mu binyamakuru. Abantu benshi cyane barabigaye bitewe nuko avuga ukuri kose, cyangwa akagira ntagire ikintu ahisha mu byo bamubajije, akavuga ukuri nyako. Ndetse abahanzi benshi ndetse n'aba-influencer bagiye bagarukaho kuko yavuze nabi umuhanzi, akaba n'umuproducer bita Hermentiere, barashwanye, ashwana na Marina Debora bitewe n'indirimbo, bivuga ko bari bumvikanye, bikarangira amashusho yayo atagiye hanze, ahubwo Yampano agafata umwanzuro wo kuba yashyira hanze atabajije umuhanzi bita Marina Debora bari bayikoranye, bikarangira imvururu zibaye nyinshi cyane hagati ya Yampano ndetse na Marina Debora. Ntabwo ari we wenyine bashwanye, hari bamwe na bamwe mu bantu barimba indirimbo za hip hop bashwanye na Yampano. Ariko icyo navuga kugeza aka kanya nuko video bivuga ko ifite iminota 9 ya Yampano yagiye hanze y'ubwambure. Navuga ko ntago abantu bayishyize hanze baratangazwa cyangwa baramenyekana neza nimba ari Yampano ku giti cye, nimba ari umugore bari kumwe ku giti cye, nimba ari umuntu ubiri inyuma cyangwa se ubiri inyuma mu by'ukuri. Gusa icyo nakubwira cyo nuko ni video y'ubwambure. Nanavuga ko aba-influencer, abanyamakuru batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda bakomeje kuvuga ko atari video isanzwe, ahubwo ko ari video y'urukozasoni, video y'umwuga w'abantu bakora urukozasoni, abantu babireba niko bagiye batangaza cyane. Si ibintu nje kuvuga ngaha nihimbiye, ahubwo ni ibintu abantu benshi cyane bagiye bagarukaho. Wenda umwe mu ba-influencer, ndashatse kuvuga amazina y'inyakuri, mu by'ukuri yavuze ko ari igikorwa kigayitse cyane abonye umuhanzi mu gihugu cy'u Rwanda agerageje kuba yakora. Ni ibintu navuga byakomeje kuvugisha abantu benshi cyane. Nabonye ari video yakomeje gusakara kuri mbuga nkoranyambaga zitandukanye, by'umwihariko nka Facebook, TikTok naho yatangiye kugeraho, nubwo kugeza aka kanya video nyayo ikomeje kugenda inyuranyurana mu babyeyi mu by'ukuri bifuza kuba babyara bagateza imbere, ndetse bikaba byanakoze kumwe mu bahanzi mu by'ukuri batangagwaho icyizere, cyangwa se igihugu cy'u Rwanda cyari gifitiye icyizere ko hari ikintu azageza ku muziki w'u Rwanda. Nuko bihagaze kuri Yampano, reka mbumvishe bamwe mu bantu twaganiriye bagerageje kuba bagira icyo batangaza kuko ibi bintu byabaye kuri Yampano. Ni ibintu navuga byakomeje gukora abantu benshi cyane ku mutima. Nimba rugamba ugeze ku miyoboro kana subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Nje mwari kumwe n'umuvugizi wa Rwanda, dusubira ubutaha. Ese iyi case wowe wayibonye gute? Ni izihe ngaruka biri buze kugira mu by'ukuri kuri umuhanzi Yampano? Ni ibiki wumva koko ibi bintu biri buze kugira kuri we? No kuvuga ngo muri rusange ibintu nabibonye imihanda bigenda bicaracara. Ntabwo biri ari ibintu wavuga ngo uricara ngo wanarize ngo birebe n'ureba sinema. Niba bumva gusa ni ibintu bidahesheje umuntu agaciro nk'umuntu w'umurijeni twatumenyereye, umuntu uri kubaka izina muri rusange, ntago ari isura nziza kuri we. Ni ukuvuga ngo ibintu birimo birangiriza by'umwihariko umuziki nyarwanda, kuko mu gihe abarundi bahugiye mu gukora ibintu bizima, mu gihe bari gusohora indirimbo turi kumva za Haniheza Bashyiriku, abahanzi bo mu Rwanda bakaba bahugiye muri ibi ngibi, nta hantu umuziki nyarwanda urimo uragana. Ni ukuvuga ngo rero ibi bintu biramuka bikomeje, urumva n'ubundi ni hahandi muzika nyarwanda barajya bumva umuhanzi bumve ko nta kintu kirimo, nta bintu birenze bihari.
ase mu by'ukuri wenda rumwe mu ba influencer bakunze gukurikira cyane ibintu bibera kuri interinete, ibintu babizenguruka ku mbuga nkoranyambaga, waba wamenye koko nimba ari ya mpano wasohoye ino video akayishyira hanze, ese ni inshuti ze zayishyize hanze, ni umugore we, mu by'ukuri Zandano ufite wowe amakuru ufite navuga ngo iki? ni ukuvuga ngo cyane kiriya video ndana amasaha 24 yarashira nyiri unibonyeho. Ntabwo rero wapfa n'umuntu wese uri gutangaza amakuru n'abakoze inkuru kuki bose ntabwo nta muntu n'umwe uri gutanga sosi yaho byaturutse. Ni ukuvuga ngo rero ngiye guba nahita mvuga ngo nabibonye gutya ngo niwe wabishyize hanze, ngo ntabwo namenya ngo ninde, ariko ntabwo nawe watishimira kugira ngo ibintu ubishyire hanze ari ibyawe gutyo. Nimurumva ariko ko harimo ikibazo, ashobora kuba ariko kuko kuyifata we niwe wayifatiye, ariko ashobora kuba atari we wayishyize hanze.